ko turaza kongera twibaze. Urumva turi kuri Kigali ariko iyo migurire nayo idasobanutse. Kugura umukino utakurikiranye. Uyu mukinyi kubera ko akinyi muri leyo gusabira hagije. Nashimiye murera ko isigaye ikora icyo bita ikizamini cy'ubuzima kagikorera umukinyi. Bakareba niba ubuzima bw'umukinyi baguza ari buzima. Ariko se kubera kugura abakinyi biri gusaba igihe ko babihanganira ngo abanze bagire fitness kandi igikombe gitwara kare kandi igikombe gitwara amanota yabona kare nibibutse Rayon Sports yabonye ko ifite ikibazo cy'umwataka itabonye amanota mu mikino ya mbere ntabuza uzaba ngo urashaka igikombe faze retour bareke bya bindi ngo urabona ngo nubushize ngo yakuyemo ngo 10 nangahe ngo yape byose bizahoraho bira ni ibintu bibagake ngo urabona ngo yakuyemo ngo 18 kazo niwe ukunda kuvuga ngo niba rusanganywe umukinyi ukagura undi kuri uwo kuri umwanya yego guru murusha niba Rayon Sports yarabonye ko umusaza none se kankurugero rworoshye hakeneye umwaka kankurugero rworoshye Kiyovu ni ikipe yashaka igikombe cya shampiyona nayivuze ubushize hari umukinyi twibagiwe umukinyi witwa Eric Wicase Gilbert biganira mwibuka iracyadukunda iracyadukunda yakinaga neza se cyane none se uyu munsi wamwe ngo wazanye ngo Cannavaro ngo aramwicaza izo ni zanje zivugwa niba ushaka Cannavaro muzane muje gusimbura agazo iracyadukunda Eric ko kuri se Kiyovu umukinyi yarakina neza mu ikipe ishaka igikombe cya shampiyona uzanye wa Marine cyangwa Espoir ngo aje kubanziza mu ruhare Murera yaguze abapointeri babiri abataka abantu 92 bakagombye kuba baraje baje gukora ibyose natakoze none ko aba bataka turi kubona ku ikubitiro ese n'ubu ni ugiye kujya banzamo Musa Kamara ntabwo arakira bamubonye mu myitozo apo kuna shida kabisa apo kuna shida apo kuna shida kuna shida kabisa Leo yisanze iri kuri pressure ikibazo gikomeye cyane kuko ari yahandi yaguze neza yaguze Didier n'umwana waje muri Bugesera arimo arakina neza Ganejuru Sava Rayon Sports yaguze Barcelone n'abakinyi beza Rayon Sports yaguze Mbirizi urabibona ko ari umukinyi mwiza Rayon Sports yaguze Paul Were nubwo atatangiye shampiyona ameze neza ukomeye cyane ariko ni umukinyi mwiza ariko Boubacar nanye ndacyafite dute ku muntu bita Boubacar ndetse na Kamara kuri Kamara nta dute mfite ijyanye n'ubushobozi ahubwo ikibazo ni muzima Dr. wasanze ari muzima umubiri we ni muzima kabisa niba ari muzima ubushobozi bwo Kamara arabufite kuko Dr. wa ekipa abatemerewe kuvuga urumva ariko kuri Rayon Sports harimo kuba mu gutinda kwa bakinnyi batandukanye bagiye bagurwa b'abanyamahanga niyo mpamvu nyabuneka kuri Leo hagomba kuba gushishoza ubutaha mujye mugura umukinyi ukina kuko ikigaragara yaba Were ntiyakinaga yaba Kamara ntiyakinaga yaba uwo Boubacar ikigaragara cyo nawe ntabwo yakinaga bivuze ngo ni byiza ko mwazajya mugura abakinnyi byibura bakina nibyo byiza bagahita batanga umusaruro Leo yagaragaje kwitegura guhatanira igikombe nabonye abakinnyi ba ikipe ya URL ya hariya mu gihugu cya Uganda Vipers Rayon Sports singo mwangweza no mukinyu remere nka Manzoki ushobora kubahenda ariko ntago baburundi muntu ntago baburundi mukinyo kujya ngo ugikuzana umuntu udakina fata amafaranga kayabo ya Kamara na Yeruna kukina na kona ya Kamara na Traore udakina genda uzane mu mukinyu umugande w'umwataka ukina nya uremereye kandi wamubona kuko impamvu ni iyi uyu munsi ushobora kubaza ngo ni gute Rayon Sports irimo kugarura Sene mu kibuga kandi twarabonye ko Sene nta bushobozi afite impamvu ni iyi nta fitness ya Kamara amakuru hari nuko na match ya polisi ntabwo azayitera match izaterwa hagati ya Boubacar Traore n'umuntu bita Eseno nibo bazatera match niyo mpamvu kuri Leo nandi makipe ngemba konseye ikintu kimwe mbere yo kugura abakinnyi bose ita Imana bo hanze ibyo banze ugura bo mu gihugu banze uhakamure cyane uremera ko iyo bazana uriya mutipe bita Pitu uri muri Musanze yari kubafasha hari ikintu reka tukivuge abareyo abafana cyane cyane yego n'abayobozi nabo nabonye icyo kintu cyaraba ari umuco wabahamye Rayon Sports igendera ku kintu cy'ibintu bishya bo n'abantu bavuga ngo uyu muntu uje ari mushya uko byagenda kose arusha uwari usanzwe ukina muri shampiyona yego turabona nka buriya Rayon Sports iza kugura nka Peter Agbrevor mu by'ukuri Peter Agbrevor ntabwo yatsinze ibitego byinshi ariko abantu bakurikiranye imikinire ye cyari cyata kubona kizi gukina
n'amakipe akomeye cyara yatsinze, yatsinze Kiyovu, yatsinze APR, yatsinze amakipe menshi akomeye. Iyo baza kumugura abareyo bari gusanga bari kwivovota ari kuvuga ngo tugezaho tugura muri etoile. Eh muri etoile cyo iki kibazo. Umuntu muri etoile ngo azadufasha gutwara igikombe. Nibyo kabisa. Ari gukirengagiza yuko Gasogi yakuye umwataka muri Tenseri, Jibrin, Bugesera kuye umwataka muri Espoir. Uyu Sadik Sule. Abo nabataka baje byibuze Jibrin atsinda ibitego 11 12. Undi yarari mu bitego 10 Sadik Sule. Nuvuga ngo iteka ntabwo umwataka mwiza buri gihe aruturutse muri Mali, aruturutse muri Cameroon, aruturutse hehe. Si Rayon Sport gusa birebe ibingira. N'amakipe yose. Bireba Kigali barebiza za Kiyovu Sport. Za Kiyovu Sport rose nibazanye bavuvu nibazanye bave ba Lokando. Ngahibaze. Aye Kigali wabona itabasize se ntibasize ku rugo. Kandi yarabaguze. Harabakinyi babakinye umwaka umwe na championa bayimenyereye. Hey. None ku buryo umuzanye mu ikipe nkuru ashobora kugufasha. Imigurire ni ikintu twakomeje kugenda twitsaho. Kitondere cyane bakitondere. Tubabwira tuti kugura kwiza si ukuvuga ngo uzanye umunyamahanga kubera ko turutse muri Mali mu gihugu cy'umupira. Yego. Se nindakubwiye ubundi ko Mali kubera ko ari igihugu cy'umupira abakinnyi bayo bose bagomba kuba ari beza. Noneho ni soko ryo muri Afrika Dor West byamaze kugaragara yuko dikunze guhira amakipe. Si ukuvuga ko bose bafloppinze ariko harabagiye bafasha ariko isoko muri rusange ryo muri Afrika Dor West amakipe yagiye rihombya amakipe cyane. Ibi bintu rero Rayon Sport nk'amakosa bari barakoze Kamara ashobora wenda kuzabafasha. Yego. Ashobora kuzabafasha ariko bizafata igihe. Nk'ubu shampiyona ntago azakina na Police. Bishobora no kuzafata n'izindi journée. Amahirwe bafite nuko shampiyona idahita igenda mu furizo. Ubusize kuza kugenda mu furizo atari mu ikipe y'igihugu. Ntibari kubona uyu mwanya wo kugira ngo iyo fitness ayizane. Urumva rero iki ni ikintu amakipe akunze gukora amakosa ariko atakagombye kuba akirimo, atagombye kuba kirangwa, atagombye kuba akivuruguta muri aya makosa. Cyane habaho rimwe na rimwe amakosa nk'aya ngaya, nta muntu ushidikanya ku bushobozi bwa Kamara, ariko nanone ku rundi ruhande gutinda gutangira ni igihombo kuri Rayon Sport kubera ko Rayon Sport ari mukeneye cyane ko bafasha muri izi match. Ubwo no gutegereza tukareba cyokora bishobora no guhinduka akaba yanakina, nta wamenya birashoboka. Yeah, ashobora kubafasha, ashobora no kubafasha. Ibyo byose biri mu biganza by'umutoza, ariko impamvu twari tubigarutseho nuko yaje n'ubundi ubona ko abyibushye, yaje ubona ko adaheruka afite kabisa uburyo ibiryo byamuyobotse bimurusha uburemere, bimurusha imbaraga, nawe arabyakira. So ubutaha rero kuri Rayon Sport kuri signing zo hanze imbere mu gihugu babikoze neza kandi babikorera igihe twabivuze ngo hanze attention tuba kore itazabyongera ubukintu umva ngo tirawure yaje kuki bya bigasirikira aho ngaho bitava kuri Rayon Sport bigana no bavuga kuti ntabwo retaya dazongera kugura umukinyi atazi ariko ngiye kuva no vuhaje tirawure ariko abakinyi bo hanze wibuke ngo murere shaka kubera wibuke ngo abakinyi bo hanze bakoresha ba manager abakinyi bo hanze ntabwo babonye itima. Kuko numbwira Powere ni umunyakenya, hari ibishingira kwa vuga Powere azi umupira. Nugura umukinnyi w'Ubugande ukina hanze cyangwa uvuye hanze uramuzi, ariko numbwira West Africa ntabwo bishoboka. Aba agenti suru bakuzana umukinnyi wizeye no kujugunya ikarita. Yose vuga ko reyo isoko ryayifashe rikayifata babaguze nyuma. Ntibibuka ko babaguze mu minsi ibiri ya nyuma. Rompara yaranze niyo mpamvu wabonye bahise barwana birukanka vavo buriya nicyo kintu mbona cyabateye uzi ko Rompara bakerereje ibyumweru bibiri ntubyibuka bakizera ko ari buze ariko icyo mbabwira ni iki atagira n'umurewe ubyumva ba bandi barusarura mu nduru cyangwa bamwe baba mu ishyamba bahora mu ishyamba uze riracyabaho ngo babyurireho ngo bavuge ngo Rayon Sport iroroshye irakomeye ndabivuga cyane Sport irakomeye cyane ntabwo yoroshye niyo bafatona bakabakira kuri point still Rayon Sport irakomeye iyo ufite zamu ukaba ufite defense ukaba ufite mediane ahandi urashobora APR itwara igikombe se APR ntitwara igikombe ariko urabona ibyo navuga Karine navugaga abakinnyi navuga ko Tuyisenga Arsene agomba kuba araho hafi iraguha hajye agomba kuba araho hafi muba wingana kuvuga ngo niba Powere bimunaniye Arsene arajyamo
niba tirabure bimunaniye kuri karindwi iraguha hajya rajamo nuko buri mwanya ufite abakinyi babiri babiri Musa ese no kuri pointe Elise na Panze Kazu ikiza kiri kuri reyo ni kimwe washyiraho ese no washyiraho nde onana naba muzima mu mutwe nagwakaniye yewe agafatikanya n'umuntu bita Paul we mu mutwe Lyon Sport ifite ubushobozi bwo urubanza rusigana urubanza rusiganywe na hari ngingo APR nta mukinyi ugurenze bitego bitanu bitandatu onana bapere bose bagabagabana ibitego emeza Kazungu nge nabaha rugero rworoshye rwarutsiro cyo kujya mu bindi byinshi bigoye nabahe match ifungura championnat ya Rutsiro onana ntiyabanjemo byagenze bitse bitego nka bitanu wenyine yarabwe ni bizarangira abangu urabona habura gato urabona harukunagera muri simbuka warabibonye ibyo bintu anta ibari yamvune kwa gutinya uzi ko simbuka yanga ushyira makaguru uramenye ejo bundi yari menye umuntu kuri Singida abantu igitego bakibaze atera agashoti k'umwana ka muzamu ajya mu na agashoti kiki uramenye ntunyobye